Kantu kitwa new, ari nako turifashisha mu kubika ibintu runaka. Ibyo byose tugiye kubireba muri iyi videwo. Ok, rero nk'uko nababwiye, ukifungura ushobora gusangaho nta bintu, nta kintu na kimwe kirimo. Ibintu byo namaze kubikamo murabibona. Iyo uje ugahita ukanda no kuri home, ubona document zose cyangwa se videwo zose cyangwa se amafoto, ibintu byose bijyanye n'ibyo wabitseho. Urabona nk'iyi ni videwo, murayibona, murabona ko iyi ari videwo. Yego, murabona hano hari ID, hari degree, harimo utuntu dutandukanye turi hano. Hano aba ari kuri home cyangwa se home page y'iyi application. Add stars to things you want to easily find later. Ni ukuvuga ngo ikintu ushaka ko uzajya ukibona byoroshye, uraza ukacyaddingamo. Bishoboka uhita ukanda handitse ngo uhita uzana.